Yesashimwe amazina yanjye nitwa Uwimana Rasheli nkaba nsengera muri Amour de Jésus nkaba nkora n'umwuga w'uburirimbyi murakoze. Shalom shalom, amazina yanjye nitwa Kwizera David nkaba ndi umuramyi muri Amour de Jésus nacuranga na drum. Imana ishimwe cyane, amazina yanjye nitwa Nishimwe Karen nkaba ndi umuririmbyi muri Amour de Jésus mandana umugisha. Nyuma y'igihe kinini abaririmbyi bamaze igihe bicaye batari kurimba kubera COVID, twishimiye ko twongeye kugaruka kubera ko Imana yakinguye inzira ikagera bimwe igenda ifungura. Twishimiye ko twongeye kuza twishimiye ko twongeye kubona umwanya wo kuramya Imana. Muri kano kanya rero twaba tugiye gufatanyaho gatoya turirimba Acapella kumwe n'abavandimwe banjye aha ngaha kugira ngo tubagezeho Acapella indirimbo yo guhimbaza Imana. Manaruhuriye amaso yanjye ku misozi nigutabarwa kwanjye kwava he ngo wibwire ku Uwiteka niho gutunguka ku Mana.